twongeye kubasuhuza abakunzi ba Esara Cyakora TV. Ni umunsi mwiza Imana iduhaye, nta andi mahirwe tugiriwe yo kongera kubaho. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Turabashimira rero ko mudahwema kudukurikira. Rero uyu munsi nk'uko twabasezeranyije, tugiye kongera n'ubundi tuhagezeho inyigisho. Turi kugenda twumva ni seminari igamije kutwigisha uburyo dukwiye kwirinda kuzagira ibihombo by'imirimo twakoze. Ni kuri n'ubundi turabararikiye gukomeza kudukurikira kandi tubaha n'ikaze. Umwigisha wacu ni umukozi w'Imana Evangeliste Misago Alfred. N'ubundi turabararikiye gukomeza gukurikirana izo nyigisho ngo twabibateguriye, tuzakomeza kuzibafatira ndetse tunazibashyiriraho kugira n'undi utabashije gukurikira izabanje n'undi ziracyari kuri cano yacu, mukomeze kuzikurikira kandi ndabizi ko muzakuramo umugisha ukomeye. Njye muri kumwe rero ni Ephrem Nsengimana, umunyamakuru wa Esara Cyakora TV. Tubahaye ikaze n'ubundi mukomeze gukurikira izi nyigisho. Yesu aracyakora TV. Yesu wacu nashimwe. Imana yacu ni Imana igirira abantu bayo neza, ariko iyo urebye kuva kera kose Imana ikorera mu mvugo zigera kuri ebyiri. Imvugo ya mbere ni ibintu Imana idukorera ariko iri kutwereka ko nta kiduciye, igakoresha ijambo rigira riti si ku bwanyu mbigiriye. Ni amagambo yakunze kugikoresha ubwoko bwayo, kababwira uti si ku bwanyu mbigiriye, mbigiriye izina ryanjye. Ukabona ko ni ibintu Imana ikoze, ariko nta kindi kintu runaka ibikoreye ikesha umuntu. Ari naho yabwiye Abisirayeli, arabwira ati si ku bwanyu mbigiriye, mukorwe n'isoni mu mwarwa. Ni nka kumwe warabyaye umwana akanakunanira, ariko kuko mu nshingano zawe harimo kumugaburira ukamugaburira. Tifata shati nta kundi nyine, ikibyaye nta kundi nyine, gapfa igahenda henda. Ariko mu mvugo ya kabiri Imana yagiye ikoresha mu kugirira neza abantu bayo, habamo n'imvugo igira iti kuko wagize gutya nanjye nkugiriye gutya, kuko wankunze akaramata nicyo nzagukiriza, kuko wakunze gukiranuka nanjye nicyo kizatuma ngira gutya, kuko wabaye imbere yanjye nanjye ngize gutya. Hari ibintu Imana ikora, ariko ukabona ko ibanza kugaragariza umuntu ko nawe hari ukuntu yitwaye. Ni umugisha Imana iba iduhaye, ariko ukabona ko uje ari umugisha w'inyiturano y'uko natwe twabanaga nayo. Haleluya! Ndabifuriza kujya mwakira n'iyi migisha y'Imana igaragara nk'inyiturano y'uburyo mwabanye nayo. Mwana wanjye, nibutse bya bihe, nibutse kwa kuzinduka kwawe, kuko witanze muri ubu buryo nanjye nkugiriye ibambe. Ati nibutse cya gihe, nicyo gitumye ngukura ahantu hakomeye. Uyu mugisha uraryoha cyane, uraryoha. Ubutandukanye nyine na bya bindi biduhe kavuguto, nubwo yananiye nafate, nubwo yananiye nta kundi, mbigiriye izina ryanjye si kubwe mbigiriye. Nuko kuzinduka rero hari igihe kigera umwami Imana ukajya ubona hari ibintu ari kugenda akora, ariko anazirikana ko twabaye imbere ye. Erega hari n'imigisha Imana, imigisha myinshi ni Imana iduha yicecekeye itanavuze.
yiturije itavuze umuntu akagira ngo imana ntiyazirikanye umwanya we ni n'igihe yatakaje cyangwa yatanze ariko imana irazirikana kugera ku rwego hari imigisha igenda iduha yicecekeye ikakurindira abana icecetse ikagukiriza abana icecetse hari naho bari bupfira ariko imana ikagenda ihabacisha ukabonera barinze ubuzima bugakomeza Imana rero nishimwe kuko nta kintu na kimwe dukorera Imana Imana idaha agaciro. Uyu ni umunsi wa turi kwa kane ariko ni umunsi wa gatatu w'inyigisho turakomeje n'inyigisho yacu. Twirinde tutazabura iby'imirimo twakoze. Bana b'Imana ikintu nabifuriza ni ukugendera mu ijambo riba muri Yakobo 1:22 rigira riti ariko mujye mukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa. Ubu aya magambo y'Imana turimo turayumva ariko uwazagirira umumaro n'uzitoza kuyagenderamo akayafata akayagira ubuzima akitoza kuyagenderamo akitoza kuyarepeta akitoza gukora ibyaryo ijambo ry'Imana ryansabye kugenda gutya reka byitoze nitoze kubikora niwe bizagirira umumaro ariko umuntu uzayumva akamera nk'uwirebeye mu ndorerwamo akabona voka ziri ku munwa akabona ibishyimbo biri mu menyo akavugatepo nibashaka babibona yagera hariya bakamubwira bati izo voka ziri ku munwa ntabwo wazibonye kandi yari yirebeye hehe mu ndorerwamo birababaza kwirebera mu ndorerwamo ikakwereka ikibazo aho kiri ariko ntugire gute ntugikemure uwo muntu Bibiliya ivuga ko aba afite amaso ariko ntareba kuko umuntu ufite amaso ntarebe ni we uri kureba ukagira ngo ari kubona nyamara ntari kubona kuko aramutse yarebaga yakabaye areba ikibazo kiri buze gutuma abantu bamuseka ndabifuriza gukora iby'iryo jambo haleluya atari ugupfa kuryumva gusa nituryumve ariko twitoze gukora ibyaryo niba tugiye kureba virusi sigiye kuzashiririza imirimo yacu nituzumve ariko uhereye none dutangire twitoze kuzirinda kugira ngo imirimo yacu itazashirira dusome ijambo ry'Imana rituyobora uyu munsi ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka Luka ni igice cya gatandatu 32 tugere kuri 36 n'amagambo yavuzwe na Kristo ibyanditswe tugiye gusoma zose biragenda bikomoza kugushya kw'imirimo y'abantu bitewe n'uko bazaba barayikoze. Luka 6:32 tugira 36. Nimukunda ababakunda muzashimwa iki? Abanyabyaha nabo bakunda ababakunda. Kandi nimugirira neza abayibagirira muzashimwa iki? Abanyabyaha nabo niko bakora. Kandi nimuguriza abo mutekereza ko bazabaguriza muzashimwa iki? Abanyabyaha nabo niko baguriza abandi banyabyaha kugira ngo bazagurizwe ibihwanye n'ibyo babagurije. Ahubwo ukunda abanzi banyu mubagirire neza muguriza abantu mudatekereza ko bazabishyura nibwo ingororano zanyu zizaba nyinshi namwe muzaba abana bisumba byose kuko igirira neza ababi n'indashimwe. Tujye muri Matayo 6:1 hariya haratwereka virusi imwe twaje turayigaragaza tumaze gusoma tujye no muri Matayo turebe indi hari nayo Matayo 6:1
Mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mutyo hari intangororano muzagororerwa na So mu ijuru. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira mu masinagogi no mu nzira ngo zishimwe n'abantu. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Ahubwo weho nugira ubuntu, ubu ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icyo kw'iburyo gukora. Ahubwo ugira ubuntu bwawe wiherereye, nuko So ureba ibyiherereye azakugororera. Reka wenda dusubikire mu Bakorinto, ibindi turagenda tubigarukaho. Abakorinto, urwandiko rwa mbere, igice cya kenda, umurongo w'icumi na gatandatu tugere kuri cumi n'umunani. Abakorinto, urwandiko rwa mbere, igice cya kenda, cumi na gatandatu tugere cumi n'umunani. Ni amagambo yavuzwe na Pawulo. Iyo mbwiriza ubutumwa bwiza singira icyo nirata, kuko ari byo mfatirwa gukora. Ndetse ntavuze ubutumwa nabona ishyano. Iyo mbikora mbikunze ndagororerwa, ariko iyo mbikora ngo nonwa mbitewe gusa n'uko mpawe ubusonga, nzagororerwa iki? Nuko rero iyo mvuga ubutumwa mbuvuga ku buntu, ntakurikije rwose ubutware bwanjye bw'umubwiriza butumwa. Reka twifashishe ibi byanditswe, ibindi turagenda tubibona. Yesu nashimwe. Ijambo ry'Imana ni ukuri, uretse ko umuntu yabaho ashaka kugenda yisinzirije kugira ngo atumve ibyo rimubwira, akaba yabaho atunze Bibiliya nk'utazi gusoma kandi abizi kugira ngo atamenye amakuru ayirimo. Ariko ijambo ry'Imana ni ukuri kandi riduha umurongo wose w'uburyo dukwiriye gukoreramo Imana niba dukeneye kuzahembwa. Turi muri cya cyumba rero, muri bwa buturo bwa kabiri. Noneho reka imirimo itangire ipimwe, turebe n'ibigiye gutumisha, tuve mu isi gatoya twinjire muri bwa buturo bwa kabiri. Twageze imbere ya Kristo aho imirimo igiye gupimirwa. Agiye gutangira akazi ko gupima imirimo. Yamaze kuduha aya matangazo ejo twabonye yuko umuntu wese ari bwibarizwe ibye. Yamaze kuduha itangazo ry'uko umurimo uri bwemerwe ari uwakozwe nk'uko Data wo mu ijuru abishaka. Agiye noneho gutangira gupima imirimo. Dutangirane nawe gupima imirimo kugira ngo tuze kumenya imirimo irokotse, tumenye nigize gute n'imirimo ihiye. Haleluya. Virusi ya mbere dukorana imirimo y'Imana izatumisha ni imirimo yose dukora tukayikorera abantu tugamije ko nabo bazatwishyura. Ibintu byose dukora ariko tukabikora mu mwuka wo kuvuga ngo uwo mbikoreye azanyishyura. Reka mugurize azanyishyura. Reka mufashe nawe hari uko ameze ejo azamfashe. Reka mutwerere kuko arifite nanjye n'inkuru ubukwe azantwerera. Mu minsi yashize hari akantu nabonye karanyigisha. Hari abantu babiri bakoze ubukwe kandi bose twabanaga ku rubuga rumwe. Umwe yari yifite afite ubushobozi, undi nta bushobozi yari afite. Noneho ndebye kuri liste, ubwo bagendaga bashyiraho ubwitange, babanje uw'umukene, bagenda bashyiraho ubwitange buvaho, haza gukurikiraho ubwitange bwa wa wundi wifite ufite ubushobozi, bagenda bashyiraho ubwitange. Ndebye ubwitange batwerereye wa muntu w'indushyi udafite uko ameze
warukwiriye gufashwa wa murima warufumbiye warukwiriye kubibwamo umuntu akanabona umusaruro koko w'ibyo yabibye bona nta kintu bigeze bamuhana ubusa ariko ndebye wa wundi umufite imbaraga wa wundi ndiye batari no kumutwerera ari no gukora ubu bona barunze ibifaranga barunze ibifaranga barunze ibifaranga uhita ubona ko hari akantu kabyihishemo bana b'Imana nta muntu n'umwe udakwiriye kugirirwa neza cyangwa gufashwa ariko ntabwo imirima yose umuntu ayibibamo ngo yere hari umurimo ubibamo ugategereza umusaruro ukawubura yaturi muri ubu buzima hari uburyo dufashanyamo ukabona koko dukoreye umugisha ari Imana tugurije kuko ni ijambo ry'Imana irabivuga riti nufashe umukene uzabugurije iki Imana bavuga uti ninjye uhaye ntabwo ari uhaye ni nayo mpamvu Yesu ku munsi wa nyuma ari guhemba hari abantu bazamubwira bati kuri muvuga ngo twaragufashije twahuriye wowe twahuriye uvuga ngo twagusuye haraho twahuriye ko tutigeze tunakubona azababwira atariko rero buryo ubwo mwabikoreraga zandushye babandi batari bafite uko bameze bamwe batari bishoboye bya bindi byose mwabakoreraga njyewe nari umwishingizi wabo iyo mwabikoraga ni njye mwabaga mugize gute mubikoreye Yesu avuga amagambo akomeye ko nidufasha abantu kuko mu mitima yacu turi gutekereza ko nabo bazatwishyura nta ngororano tuzabona nta kintu tuzategereza kuri Kristo ubwo ingororano nyine zaba bwa bwishyu babandi batwishyuye naramufashije nabaransubije arafashije ni kimwe ku kindi turishyuranye ubwo hagataho nta Imana ntiyongera kugarukamo abantu bishyuranye yamugurije none yamwishyuye nta bindi hirya y'ibyo nta bindi namusuye kuko ari ku rwego rwanjye nawe ejo bundi azansura ubwo bishyuranye nta bindi nidufasha abantu kuko bazadufasha uwo murimo uzashya ngiyo virusi ya mbere izashiririza imirimo y'abantu ni ugukora ibintu bakabikorera abantu kuko nabo bazabibishyura ari nacyo kiri mu mutima ushobora gufasha umuntu undifite unafite ubushobozi ariko ntubikore ugambiriye kuvuga ngo nawe azagira gute azanyishyura ukamufasha kuko muri sosiyete tugomba gufashanya ariko imyumvire yawe itari kugendera ku kuvuga ngo reka ndebe niba nawe afite ubushobozi bwo kuzanyishyura hari umuntu duherutse kuganira ambwira ko yafashe icyemezo cyo kutazongera gutwerera abantu ndamubaza ndi se kubera icyo utazongera gutwerera abantu ati ngiye ntwerera abantu nanjye ni inkoro ubukwe ntegereze ko hari untwerera mu bure n'abantu reba ama invitation yose mfite aba bose ntibagiye bantu gutumira nk'abatwerera ariko urebe ngo nkoro ubukwe ntegereze ko hari unyishyura hari untwerera mu bure urumva ko ari kwicuza ko yatwerereye ariko bakoze ubukwe abura abagira gute abamutwerere w'icyo yari ategereje yatwereraga umuntu avuga uti reka mutwerere nawe ejo azantwerera iyo aza kubatwerera yizeye ingororano y'Imana wari umwanya mwiza wo kugira ngo umwami Imana amukubire byinshi amwituriye uhwanye n'ibyo yakoze ariko kuko yagiye akora hanze amaso ku bantu ngo bizangarukira bibavuyeho nicyo gituma bamutamaje n'ubundi ingororano ziva ku bantu n'inkeya si nyinshi baramutamaje nta n'umwe umutwerereye nawe ari kwicuza icyatumye atwerere wa n'ubundi ibyo yakoze bihindutse zero kuko n'ubundi ari kugira gute ari kubyicuza dukorera Imana hagati y'abagenzi bacu ariko tutagamije ko bazagira gute bazatwishyura kumva ko ari Imana turi gukorera. Amen. Iyo ni imirimo y'Imana
dukorerana hagati yacu n'abagenzi bacu. Virusi ya kabiri izashiririza imirimo. Ni imirimo yose dukora twihimbaza. Dukora twihimbaza. Aya magambo Yesu yagarutse niho dusomye muri Matayo. Ntimugakorere ibyiza kwihimbaza kugira ngo abantu babarebe, kugira ngo abantu babemere. Kuko nimubikorera kwihimbaza ntihagire icyo muzanyishyuza. Ingororano zanyu muzaba mumaze kuzibona muri uwo mwanya. Hari abantu bakora ukabona biri bakumva biri kubarya munda, kuba nta muntu wamenye ko bakoze. Bakumva biri kubarya koko, nta muntu umenye ko nkoze koko, n'ukundi kintu nkoze cyari gifite imbaraga, nta na babiri babimenye koko. Nahuriye n'umuhungu umwe mu iteraniro, ibintu byinshi mba naragenda nabibona. Turi mu iteraniro, mbona hagurukije umuntu mu iteraniro ati, haguruka, haguruka. Arahaguruka. Tera haleluya. Arayitera. Ngo ndabyibutse. Ngo ndabyibutse. Ngo uyu muntu ngo ngitwara velomoteri ngo namuhaye igihumbi, ngo ndabishimira Imana. Ndavuga nti injiji rwose umurimo wayo urahiye. Urahiye rwose. None se kutubwira ko yamuhaye igihumbi agitwara velomoteri ni iki bitwunguye? Uretse gushaka kwihimbaza nyine yumvaga biri kuburya ngo kuko nta muntu wabimenye. Undi yarayoboye gahunda. Ayoboye gahunda rwose amateraniro mu mibyizi. Nawe ateresha haleluya umuntu w'umukobwa. Ati uyu mukobwa impamvu mubwiye atere haleluya. Ngo ejo bundi yararwaye ndamusengera arakira. Umva. Gusa ari kutubwira ko yararwaye. Yaretse uwakize. Akaba ari we basa ubyivugira. Ntiyakaza akavuga uti ndashimira Imana ko yakoresheje umukozi wayo. Nubwo nawe nyine kubivuga biba bimucitse, niyo atakirirwa avuga ngo yakoresheje runaka, akavuga uti ndashimira Imana ko nari ndwaye nkagira gute ngakira, atitaye kuwo yakoresheje. Ubusa Yesu ko yakizaga abantu, yabwiraga ati nimugire uwo mubibwira, nimubabwire ko ari njyewe wabikoze. Hatagira n'uza kwirirwa avuza induru, kandi ibi nkora ntabikora ku bwanjye, mbikora ku bwa Data wantumye. Yajyaga yigisha akabwira abantu ati rero njyewe ntabwo nishakira icyubahiro, ngishakira uwagize gute wantumye. Si ishimwe ry'abantu ushaka, ahubwo ni ishimwe ry'Imana ushaka. Uwo ni Kristo. Gukora abantu bihimbaza. Umuntu avuye iwawe uramugaburiye, niba hageze undi mubimaze ngo ihangane runaka avuye hano tumaze kubisangira. Nuza kuvuga ko havuye ni iki bigufasha? Ubigize ibanga bikaguma mu mutima ko Imana ari ibizi. Ngo wihangane ngo udufaranga nari mfite ngo maze kutuguriza Rufredi, ngo arahagutanze ngo niwe maze kutuguriza. Kumvikanisha se ko ari njye waduhaye ni iki bikungura? Wakabaye utuza ukizera Imana idakiranirwa ireba ibyiherereye n'amakuru abantu batamenye. Mwibuke isomo nababwiye ko hari imirimo dukora abantu ntibayimenye, ariko ntizahishwe iteka. Ntabwo izahishwe iteka, Imana igomba kuzayigaragaza kugira ngo tuyibonere ingororano nubwo abantu batayimenye. Ubu imbere ya Kristo hari imirimo azajya apfurukura ahantu abantu bavuga bati burya wa muntu mu mwitondere, burya mu mwitondere. Twajyaga tugira ngo araho gusa, burya ariko ntiyoroshye mu mwitondere, kuko hari ibintu byinshi yakoraga yicecekeye, agakora acecetse, agakora acecetse. Kuko rero abantu bamenyereye ko umukozi ari uhora asakuza, nakoze nakoze, bakagira ngo runaka ntakora, nyamara akora agize gute acecetse. Abantu bikorera batuje, batuje rwose, batuje. Hari n'uzana igikoresho mu nzu y'Imana akavuga uti nimuzirirwe mutangaza ko ari njye wakizanye, muzabyihorere, si ngombwa. Icy'ingenzi ni uko gikora umurimo kiguriwe. Nimuzirirwe mubitangaza. Ukabona hari igikoresho runaka kitari kihari, ukajya mwibaza mutise cyaguzwe ryari,
byagenze bite nyamara hari umuntu wakoze agize gute acecetse yiturije ibintu byose dukora twihimbaza bizashye ugaha umuntu akenda ugasanga wabigize itangaza kuko ari akenda runaka ambaye n'inge wakamuhaye ibyo byose bizagurumana niba ufashije umuntu ukabigira amatangazo ukirirwa ubigira amatangazo Yesu yavuze ko ukubakwa kw'ibumoso niko kamenye icyuko iburyo kwagiza gute kwakoze hari umukecuru ajya kujya gutura yasutse ibiceri mu isogisi agahagarara hejuru y'ikibo agera gutya umukecuru nuko ashaje ariko naje gusanga atari umukecuru gusa ari n'abadashaje nabo yazi ko ari akanoti kadasebeje ari ukuntu aza akagiza atambaga funza ngo wenda umwami Imana turinde gukora imirimo y'Imana twihimbaza kuko ibintu dukora twihimbaza ni ukuri bizarangirira kuri iyi si nta kintu Yesu azaduha ubwo tuzaba twaratahiye nyine amashya abantu badukomeye twirinde gukora imirimo y'Imana twihimbaza ahubwo tuyikore tugamije ko Imana ariyo turi gukorera kandi izaduha ingororano virusi ya gatatu umunsi ndashaka ko tuvuga virusi zigera kuri enye kuko ni virusi zigera kuri zirindwi tuzabereka zizashiririza imirimo virusi ya gatatu ni imirimo yose dukora tugononwa iyi muraza gusanga ariyo myinshi imirimo yose dukorera Imana tugononwa n'ubu nubwo tuba twabyutse tukaza muri niba turi hari umuntu uba waje agononwa ubuse ngeyo singeyo reka mfe kujyayo n'ugupfa nyine ubuse nyatange sinyatange ninyatanga se ndaza gukemuza icyo tubaza reka mfe kuyatanga ubuse nge kumusura simusure nimusura gahunda zanjye zindi nari mfite ntabwo se ziri bupfe reka mfe kujya kumusura aba bantu uretse no kuba Imana itazabahemba Yeremiya 48 umurongo w'icumi Bibiliya inavuga ko bakwiriye kuvumwa bagahinduka ibivumwa havumwa umuntu wese ukora umurimo w'Imana ageza gute agonona Salomo ari kuvuga imirimo dukwiriye gukorera Imana igice cy'9 cy'umubwiriza umurongo w'icumi yagize ati imirimo yose werekeje amaboko ikora niki mwete Imana izirana n'umuntu ukora ibintu byayo agenda gononwa nta kindi yajijije bene Eli ari abahungu be umunsi bica nta kindi bazize si uko batari bari gukora umurimo bahamagari barawukoraga rwose nta kindi bazize ahubwo ngo baragiye ngo bajya ku cyotero ngo benyegezaga umuriro babikora ni intege nkeya umuriro ukazima egera n'undi dutajya dukeya nta n'icyo bitayo Imana irari iravuga utize aba bahungu koko bashyizemo akabara ibirabisha ntabwo Imana ishaka ko tuyikorera tugonona niyo magambo Pawulo yatubwiye mu Bakorinto urwandiko rwa 1:9-16 yatangiye agira ati iyo mbwiriza ubutumwa bwiza singira icyo nirata kuko ari byo mpatirwa gukora ndetse ntabikoze nabona ishami tugomba kugera ku rwego rwo kumva ko tudakoreye Imana no gupfa twagira gute twapfa umukristo agomba kumva ko mu bintu bimuremye muri Kristo Yesu no gukorera Imana birimo akumva ko aramutse adakoreye Imana ari ubumuga agendana ukumva ko ari ubumuga uba ufite ari nko kuba waba udafite ugutwi waba udafite ijisho waba udafite nk'umunwa waba udafite izuru
kuko mu bintu turemanye muri Kristo Yesu turabo yaremye mu bintu turemanye muri Kristo Yesu harimo no gukora no gukorera Imana. Paulo rero avuga ko aragira ati ahubwo ndamutse ntavuze ubutumwa nabona iki ishyano. Umuntu wumva ko yabona ishyano ntiyabwo yaba kigononwe ngo bikunde. Yeremiya kubera mu muhamagaro wa yahuye n'ibigeragezo byinshi yageze ku rwego rwo kuvuga utari ku bundi wajya ntuza sinirirwe mvuga ko n'ubundi mvuga nkabizi. Aravuga uti nigeze mbigerageza ngo najye nshaka gucaceka ngo nkumve umuriro uri kugurumana muri njye ngashaka gushya. Tugomba kugera ku rwego rwo kumva ko tudakoreye Imana no gupfa twagira gute twapfa. Ukumva ko wapfa. Aho rero niho Pawulo yahereye agira ati nimbikora mbikunze nzagororerwa ariko nimbikora ngo nundwa mbitewe n'icyo ndicyo bitewe n'izina afite bose baranze bitewe n'izina ndahawe bose baranze. Hari ukuntu usanga umuntu njya mbibona muri uyu murimo dukora wacu uvuga butumwa wo kwigisha hari igihe usanga umuntu amaze kugira izina ntamenye ko n'ubundi ari Imana imaze kurimuha ntamenye ko icyo amaze guhinduka cyari Imana imaze gutuma ahinduka uko nguko ugasanga igihe mpagerera cyose barantegereza ugasanga umuntu bamutegereje nk'abategereje Mesiya igihe mpagerera cyose barantegereza n'ubundi se ko ndigi baba umwanya wo kwigisha urajya hari uko mpageze gahunda iratangira mpageze kugira ngo ni Mesiya yabategereje ibi byose akabikorera izina amaze kugira. Nibyo Pawulo yavuze uti nintangira kwirara nkajya ngo nonwa kuko mpawe izina ry'umusonga kuko mpawe izina ryo kuba ntintumwa ngatangira kujya ngenda gake. Aravuga uti ibyo bintu nzabikora ariko ntacyo nzagira gute nzagororerwa. Dukorere Imana tutagonona. Haleluya. Niba dushaka kuzahema urambura ukuboko utikanyize kuko Imana ikunda abantu babikora batagononwa. Reka dusome iyo verisi mu Bakorinto, Abakorinto urwandiko rwa kabiri igice cya cyenda umurongo wa karindwi. Dore abantu Imana ikunda mu mirimo yayo. Ku bantu bandika mwandike n'Abaroma, iyi verisi mu Baroma nayo muyandike 12:6 kugera ku 8 ho hagaragaza detaye ya buri murimo wose Imana iduhamagariye kuyikorera muri ubu buzima bwa Gikristo n'uburyo tugomba kuwukoramo. Ndabona ariho ngeze reka bariho mpera Abaroma 12:6 ngere ku 8. Nuko kuko dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri niba twarahawe ubuhanuzi duhanura uko kwizera kwacu kungana cyangwa niba twarahawe umurimo wo kugabura iby'Imana tugira umwete wo kubigabura cyangwa uwigisha agira umwete wo kwigisha cyangwa uhugura agira umwete wo guhugura ugira ubuntu abugira atikanyiza utwara atwarana umwete ugira imbabazi azigira anezerewe. Murumva ko kuri buri murimo wose Imana ishaka ko umuntu ashyiramo akabaraga. Kuri buri muhamagaro wose Imana iguhamagariye shyiramo agatege. Niba ari uguhanura shyiramo agatege. Niba ari ukwigisha shyiramo akabaraga. Niba ari ugutanga bikora utikanyiza. Dore mu Bakorinto rero uko havuga naho tuhagere mu rwa kabiri hamwe narimbabwiye igice cyaho cya 9:7 muri urwo rwandiko rwa kabiri aragira hati umuntu wese atange nk'uko abigambiriye mu mutima we atinuba kandi adahatwa kuko Imana ikunda utangagize gute anezerewe. Kandi rero umurongo wa 8 kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije muri byose. Imana ikunda abantu bakora banezerewe bishimye bari bumva ari fiyeri umurimo w'Imana bumva rwose ho tugize umugisha. Ubundi kubona ahantu ukorera Imana uba ujye uvuga uti ngize amahirwe ati ngize umugisha we ati ngize umugisha
uziko hari n'igihe umuntu aba umushameri ku kigendanye no gukora imirimo y'Imana, hari igihe umuntu aba umushameri akajya avuga koko mbuzaho nkora rwose, mbuzaho nkorera umugisha, mbuzaho nkorera umugisha koko. Nubwo ntawe uhabura nyine, iyo yatangiye kuvuga gutyo abahabonye ahita habona, kuko aho gukorera umugisha ahita haboneka. Ariko hari igihe umuntu aba yumva rwose akeneye ahantu akorera iki umugisha. Ibintu dukora tugononwa ntabwo tuzabihemberwa nitugera imbere ya Kristo. Iyo ni virusi ya gatatu dukorana imirimo y'Imana, ni ukugononwa, kandi ibyo dukora byose tugononwa, nta ngororano tuzabibonera, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Reka rero tuvuga virusi ya kane, ni nayo turi busubikireho uyu munsi. Virusi ya kane izatuma imirimo yacu ishirira, iyo yari ya gatatu twayivugaho ibintu byinshi. Hari n'ibintu dukora kuko ari itegeko, kuko babidutegetse. Yesu yarabivuze muri Matayo 15:8, avuga uti mwebwe no kunshima mushima n'itegeko ry'abantu. Nuko baba bibabwiye ntawakibwiriza, ntawabona ko ari ngombwa, ntawabona ko bikwiriye, nicyo buri wese agerageje gukora. Bari itegeko ry'abantu nuko babivuze, batavuze ntacyo yakora, ugasanga nyine umuntu abayeho muri ubwo buzima. Virusi ya kane rero ni imirimo yose dukora ariko ntituyikorana urukundo. Akangaka ko abantu basanzwe bakazi, uzasanga abantu barahimbyemo n'indirimbo nyinshi, ariko nyine ukabona ni uburyarya. Kuba bakazi ntibituma n'ubundi batabyangiza, ubundi baranga bakabyica babizi, bakaba bazi ko imirimo tutakoranye urukundo tutazayihemberwa, ariko bakanga bakayikora nta rukundo bayikoranye. Abakorinto urwandiko rwa mbere igice cy'13, uyu ni Pawulo yagize ati nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika nkagera ku rwego rwo kwitanga, kano kantu mukumve, nkagera ku rwego rwo kwitanga ngo bantwike nitangiye abantu. Namwe mwumva umuntu witanze ngo bamutwike yitangiye abantu, ariko akaba nta rukundo agiye kubikorana. Bana b'Imana, itwebwe iyo turi gutanga amanota biba bihagije kubona umuntu yitanze ngo tuvuge duti umunyempuwe di umunyempuwe, nyamara ntumenye ko mu mutima we hihishamo ibintu byinshi by'ubwirasi n'ubwibone no kwiyamamaza, bamenye ko ari wowe wari ugira amafaranga. Pawulo agira ati ibyo bikorwa byose naba nkoze, nkavuga indimi, nkaba umuntu ukaze, nkajyana nitanga, nimuntwike ndabitangiye, nimuntwike ndabitangiye. Aravuga ati niba mbikoze nta rukundo mbikoranye, meze nk'icyuma kivugiriza ntacyo ndi cyo, meze nk'inkunguru irimo ubusa. Imana irashaka ko ibintu byose dukora tubikorana iki urukundo, bikorana urukundo. Hari umuntu ujya gusura umurwayi kugira ngo gusa agure inzira, akavuga nguba akize ntarahageze koko, nguba aramutse akize mu bantu bose bahageze atarigeze ambona. Atari urukundo rutumye ajya kumusura, ari ukugira gusa ngo iyo foto ye inyure mu maso y'umurwayi, nanakira ajya avuga ngo mu bansure runaka ageze gute. Utazi wa musoro koko mu byukuri uzi ko hari abantu, hari igihe cyageze, ibi ni ibintu nabonye, umuntu agataha ubukwe bwa mugenzi we atari urukundo rutumye abutaha, akabutaha gusa kugira ngo azaboneke muri ya sede basohora y'ubukwe, akaza agacunga ahantu bari mu mutunge akayinyuza imbere agahita anataha. Icyo nashakaga ni uko niba azajya bareba sede y'ubukwe, nanjye azajya abona ko nari nagize gute. Ibintu by'imitwe gusa, ni imitwe nta rukundo rubirimo, ni imitwe. Kwinyuza imbere y'umuntu ngo abone ko mwari muri kumwe,
ariko si urukundo abikoreye kwiyerekana kwifotoza gufatisha amafoto nyuri imbere y'ikibo wenda n'agaceri ka ve ntazanye ko kujireka mpanyure bigaragare ko nanjye ngoze atari nuko ari bwo bushobozi afite tuzahagera aho tuza nitugera ku mirimo y'ibice tuzabereka imirimo y'ibice Imana igayo ikavuga uti uyu nguyu birutwa nuko atari no gukora kandi yakoze tuzayibereka ibintu umuntu akora byo kurangiza umuhango nanjye babone ko mpanyuze babone ko mpageze babone ko nkoze nanjye iyo kaye nyigemo batazagira ngo byarakozwe sinakora nyamara se yakoze iki ko ari ukujijisha ugereranije n'ibyo yakabaye akora ko ari nko kubeshya ariko buryo umuntu yabeshya umuntu utamuzi ariko ntiwabeshya Imana ikuzi izi no mu mufuka wawe uko hageze gute uko hameze ntabwo wayibeshya iri koronora ivuga uti wenda kubona wenda kubona uri kujijisha ni ukwifotoza unjijisha ibintu rero byose dukora mu rwandiko rw'abakorinto igice cy'16 murongo w'13 na 14 haragira hati nuko rero muba abagabo nyabagabo mwikomeze ibyo mukora byose mubikora n'iki urukundo ibyo mukora byose mubikora n'urukundo ariko uru rukundo tuvuga hano icyitonderwa uru rukundo duri kuvuga bibiri iri kuvuga hano ni rwa rukundo rwo muri ya mirimo turi gukumva ngo ni urukundo rwa wa muri mugiye gukora ni ugukora mu rukundo wa murimo ntabwo ari rwa rukundo dusabwa gukunda bagenzi kuko rwo y'urubuzi rwa rundi dusabwa gukunda bagenzi bacu y'urubuzi uburi umwicanyi udakunda mugenzi we niki ni umwicanyi si rwa tuvuze hano kuko iri tsinda aba bantu turi kuvuga tuzabigeraho mu gusoza ni abantu bitwa abakiranutsi ni n'imirimo yo initwa imirimo yo gukiranuka kuko ikorwa n'abakiranutsi ntabwo ari imirimo y'abapagani ni imirimo ikorwa n'abantu bizeye igakorwa n'abantu bubaha Imana bakanayikora ari imirimo myiza ariko bakayikora nabi kuko udakunda nawe rwa rukundo dusabwa gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda uwo nguwo utarufite ntabwo tumuzana hano uwo wari muri ba ruharwa kuko aba ngaba turi kuvuga ni abantu bazava ku isi bakagera n'aho Yesu ari ni abantu bazava ku isi bakaguruka bakamusanganira bakagera ahantu Yesu apimira imirimo abantu rero bazaba bavuye ku isi bakagera aho Yesu apimira imirimo baba bararenze urwego rwa bya byaha bibubabuza ubugingo ahubwo bagiye kuzira kubura ingororano kubera amakosa bagiye bakora bakorana imirimo myiza bakoraga ariko bakigira indangare ntibayikore neza bikaba bigiye kubabuza ingororano z'ibyo bagize gute bakoze ndakandagira ngo tugatandukanye hatazagira umuntu uvuga uti z'ubwo noneho abantu bafite ibyaha bazatumbagira batumbagirana ibyo byaha batumbagirana izo nzangano batumbagirana ubwo bugome bwo mu mutima ngo basanze Yesu ngo bapimire imirimo hoya ntabwo Yesu apima imirimo y'abapagani ntapima imirimo y'abanyabyaha bamunaniye Yesu azapima imirimo y'abera ayipime kuko ashaka kubereka ko batayikoze uko yagiraga gute yabishakaga hano gasobanuka udafite urukundo Imana idusaba gukunda nawe bibiri imyita umwicanyi no gusanganira Kristo byazamugora ahubwo turavuga wa wundi usanzwe ugira urwo Imana imusaba ahubwo urwo mu mirimo ari gukora imirimo akarubura gukora ibintu abikunze akabibura gukora ibintu yumva bifitiye urukundo abinezererewe bikabura muri we nyamara akabikora ariko bikabura muri we yewe tuzanage ari naho tuzabereka ko yitarapimwa bari mizima uburyo bari mizima itarapimwa yitarajya ku munzani ubundi kintu cyose giteshwa agaciro iyo cyamaze kugera ku gipimo hari aho tuzabibereka n'umumaro wayo yitarapimwa n'ikizabafasha mu gihe izaba itarapimwa ariko nimara gupimwa mujye mwabona guhomba
aha rero turi kuvuga bera bakijijwe bavutse ubwa kabiri bubaha imana bumvira imana ariko bakaba bafite utundu twitwa dukosa mu mirimo bagira gute bakora dusoreje hano agace k'uyu munsi aho twagarutse kuri virusi zigera kurenye zizashiririza imirimo yacu ibintu dukorera abantu tugamije ko nabo bazabitwishyura ibintu dukora twihimbaza ibyo dukora tugononwa nibyo dukorera imana nta rukundo tubifitemo nta rukundo turi kubikorana ibyo byose bizashya muhaguruke dusaba imana ibabazi amakosa yose twakoze muri iyo mirimo aho twakoreye imana twihimbaza aho twakoreye imana tugononwa aho twagiriye abantu kuko tubona ko bazatwishyura n'imirimo twakoreye imana ntitwikorane urukundo reka tubwire umushumba dusengera imana atusabire imbabazi ariko imana inadushoboze kugira ngo ibisigaye hano imbere tuzabikore bihuje nk'uko imana ishaka Yesu aracyakora TV